Nibyo agaciro kenshi cyane kongera kubana namwe kuri Verite TV mu makuru tugenda tubagezaho umunsi kuwunda. Makuru arimo kuvugwa hano mu gihugu cy'u Rwanda muri aya mayikipe yanyu mukunze Rayon Sports ndetse na APR Football Club ni menshi cyane. Turaza kuyagaruka ndetse turebere hamwe 11 bakomatanyije abikipe ya Rayon Sports ndetse na APR Football Club tubahuje. Ese bakora iyi ekipe imeze ute? Nyamara ibi byose tuzi kubirebera mu zindi muzingo ndetse na yandi makuru arimo kugenda avugwa. Ariko none sinabura kubabwira ko championa ziburayi zigiye gutangira abakunzi ba betting mukongera mukayora urufito ariko muzayora uru rufito mubifashijwemo na website nziza yitwa oyebet.com aho ibahereza prediction enye buri munsi. Izi prediction ziba ziri ku kigero cya 90% rwose zo kuba azatsinda. Rero ibi byose kugira ngo ubibone icyo usabwa ni iki? Nuko wishyura ibihumbi 500 ufata abonnement yawe ibihumbi 600 ku cyumweru cyangwa ibihumbi 15 buri kwezi ubundi ukazajya ubona izi prediction buri munsi ubundi ukajya kuri telefone yawe ukiyandikira www.oyebet.com ubundi ibindi byose ukagenda ubihasanga rwose babigukoreye. Nyemera rero twinjire muri ekipe ya Rayon Sports. Muri ekipe ya Rayon Sports harimo amakuru agiye atandukanye kimwe na mukeba wayo APR Football Club. Gusa uyu munsi cyo turi butindeho ni 11 bayamaye ekipe tugafata abakinnyi ba ekipe ya Rayon Sports ndetse na APR Football Club tukabahuza tukareba ikipe barakora uko imeze. Ni ibintu murizaho n'ibitangazamakuru byinshi bigiye bitandukanye ndetse n'abandi bantu bakora muri sport. Nyemerera ibi byose rero tuze kuba tubirebera hamwe rwose ndetse nkuvire imuzi n'imuzingo ngo bimeze bite. Gusa duhereye kuri za update zaba ziri muri aya ma ekipe yuko abakinnyi ba APR Football Club bivuga ko bahuye imvune ari Shaibubu Abdurrahmani ndetse na Mugisha Gilbert barafinda ivuga ko rwose bagiriye imvune mu myitozo. Biravuga ko ku munsi w'ejo bashobora kugaruka ngo ababifataga nkaho ari mind game. Ibyo bintu ntabwo ari byo. Biravuga ko ngo bari kwitabwaho n'abaganga muri baba bakize ku munsi w'ejo baragaragara mu kibuga ariko kuri APR Football Club kubura Shaibub ni igihombo gikomeye cyane. Rero nimba rubwambere dukurikiye reba munsi ya video kandi kuri buto ya subscribe ubundi uze kubana natwe umunsi ku wundi. Nyemerera kandi twerekeze muri ekipe ya Rayon Sports. Muri Rayon Sports harimo haravugwa iki? Muri Rayon Sports rero amakuru arimo ni umwuka utari mwiza umutoza ya mukuru wa ekipe ya Rayon Sports witwa ya Menza Rufani yamaze kuba yanga umutoza we wungirije rwaka Claude rwose bivuga ko umwungiriza we yishakiye agomba kuzagera hano mu gihugu cy'u Rwanda ku munsi wo ku cyumweru niyo makuru ahari. Nyemera rero tudatinze rwose twinjire kuri abangaba 11 rwose bayamaye ikipe yombi APR Football Club bakomatanyije. Turebe ikipe bakora 11 beze si ikipe yabimeze zite. Nanjye ubwanjye mbifitiye amatsiko ariko nyemerera nze kuba bakuvira imuzi n'imuzingo mwiza mu harimo umuzamu udashidikanywaho Pavaro Nzira no munyekongo Brazzaville. Pavaro Nzira niwe rwose washyizwe kuri uyu rutonde nyine rw'umuzamu mwiza mu bari muri APR Football Club ndetse na Rayon Sports bitewe n'urwego yari asanzweho mbere yuko yo kuza muri iyi ekipe y'ingabo ndetse nuko yari ahagaraye rwose mu mikino ya gicuti yahuye nyine yahuyemo na Marine Football Club ndetse na Mukura Victory Sport Eroziro. Ndazira afite imyaka 28 asanzwe ari umunyezamu wa mbere mu ekipe y'igihugu ya Congo amaze gukinira imikino 17 nyine iyi ekipe y'igihugu ya Congo. Kuri uyu mwanya rwose yahigitse hategeka Imana Bonner umaze iminsi yitwara neza mu mikino yakinyemo yakiniye Rayon Sports ariko kuba yaragarukiweho umunyayuganda Simon Tamare nyine kuba yarazaniweho umunyayuganda Simon Tamare bigaragaza ko nta kizere cyinshi yari afitiwe. Ikosa Tamare yakoze ku mukino wa gicuti wa Vitaro Football Club rikamuviramo igitego byatumye ashyirwa ku ruhande n'umutoza ya Menza Rufan umwanya uhabwa hategeka Imana Bonner kuri ubu uri kwitwara neza muri irizamu rya Rayon Sports. Rero nizamu hari Pavaro Nzira kuri uru rutonde naho mu mpande z'ubugarizi rwose Serumogo R wa Rayon Sports ndetse na Ishimwe Christian wa APRFC nta gushidikanywa. Serumogo R ni umukinnyi mwiza
w'inyuma iburyo rwose mu makipe yombi dore ko asanzwe yicaza Omborenga Fitina mu ekipe y'igihugu Amavubi nubwo nawe hari amakosa agifite mu gusiga iburyo inyuma ye rwose mu buryo bwo gusiga ibyuho nyine bijye bitandukanye inyuma ye igihe rwose yazamukanye umupira ku ruhande rw'ibumoso Rayon Sport ntirabona amahitamo ya mbere ku rwose kuko nyuma yuko Ganijuru Eri atinze gutangira imyitozo kubera ibizamini bya leta yarimo yararimo Tiseng Arisene usanzwe akina imbere yifashishijwe kenshi mu myanya mu mwanya wa Bugingo Hakimu waguzwe akuwe muri Gasoga United murabyibuka neza rero bityo nabyo bigaha amahirwe Ishimwe Christian usanzwe abanza muri APR Football Club ndetse akagirirwa ikizere muri ekipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi hagati mu bwugarizi rero hagati mu bwugarizi nyine ubwo twe tuvuye mu mutima w'ubwugarizi ubwo tugiye hagati mu bwugarizi hari mitima Isaac wa Rayon Sport ndetse na Solomon Bienveni Binjeme Banga wa APR Football Club kiba mu bibazo bikomeye Rayon Sport na APR Football Club zahuriyeho mbere yo guhura ni uko ubwugarizi bwabo bukijegajega kandi habura iminsi mike ngo umwaka w'imikino mushya utangire mitima Isaac rero yigaragaje nk'umukinyi mwiza wo hagati mu bwugarizi nk'imikino itatu ya gicuti Rayon Sport yakinye byatumye abandi bari mu rwatubye abudurunse bimana Emabre na Ngendahimana Eric bavegezwa inyuma rwose begezwa iruhande rwe ku mukino uheruka wa Kenya Press Football Club rwatubyaye yasaga n'uwikosoye byatumye ahabwa iminota yose y'umukino mu gihe mitima yasimbuwe rwose mitima yaje kuba asimburwa ubona ko rwose ibintu bitameze neza yaje kuba asimburwa na Nsabimana Emabre nubwo iminota amaze gukina ari mike umunyakamerone Solomon Bienveni Banga ndetse Binjeme we wa APR FC ashobora guhagarara mu bwugarizi bw'iyi ekipe bitewe n'uburyo rwose atangizamo umukino nk'uko yabigaragaje ku mukino wa Mukura Victory Sport ndetse akaba asanzwe akinira ekipe y'igihugu ya Cameroon yaba imbere muri icyo gihugu ni gutyo rero defense iteye hagati mu kibuga hari Majariwa wa Rayon Sport ndetse na Nshimiman Ismail Pichu na Shabibu wa APR Football Club ababo rwose ni ntakorwaho aba ni ntakorwaho turegera imbere ubusatirizi ni Ojida Joachim wa Rayon Sport Victor Mbaoma Ochkwezi wa APR Football Club ndetse na Osef Rab wa Rayon Sport ni gutyo ekipe ipanze ni gutyo ekipe ya 11 ihagaze mu kibuga nyine dukomatanyije aya ma ekipe yombi nyemerera dusoreze ahanga natekereza ko mbyemeranyaho na benshi nyemerera dusureze ahangaha iyi ni Vireté TV tuba tubagezaho amakuru agezweho kandi ategura mu ubuhanga rekanga ushimwe twaba